umwana araryoha ruvuza cyumo muzi cyangwa mwite cyatwihikidederi kabuzi cyunguri nk'umuryango ngwini cyamara inka mu rwuri ganza mwonga inzara ryana ntizica imyashi namarenga y'uwizihimo kasiga imanzu umubiri wose ndahino munani ngabire dukesha rwa kirenga ibyiyumviro byahavuka n'amabanga atuma ukimubona umva izonga umubiri wose ntanga kubaho twabukereye nk'amasimbi twaje tuzanye n'amakombe ngo tuguture ubuvanganzo umuganashya umwana araryoha n'impamo yose nguwo aravutse umutsinda agise mu rugendo rugufi ariko rusobanuye byinshi uko byagenze avuka iryo ribara wamubyaye mu mbeho yindi kimukora ku mukondo aterura mu nda arahanika cyane si ukuri kokereza arivuga bamara asaba indege n'ibyogajuru ejo kuzinduka bigenza amaguru n'icyambara ntama umubyeyi ngo amwumve bimwiruka wese nawe wa mubabaro wahoze ubeye ukawumva amashyushyu yamushyiditse ararenda gutembera mutambira bikunze ukabona yahaguruka akanamubyinira ukazunguza akaganza mu kirere nk'ugikeneye kuba umwe nawe niko undi nawe anonera umubiri ngo atamukanguye imbabazi uko ibera rinugu nahigiza niko undi amurangamira ahigara mwibagiza ibara ry'iminsi yanzereye n'akafata mu mutwe impumuro yiwe sebantu wahara araca ibiti n'amabuye arabungira amazina yo kwita umwira mu byivugo byinshi nitubarusha umwami aratera twabyaye akahita twaza mwajya hirya rikabirenga akavutse umucunguzi cyambara ntama ubuzima buhoraho butangira umuntu abyaye ikaze mugisha umwana araryoha ikaze mugisha umwana araryoha na rurema abantu yadutumye umwana uwibarutse ibyishimo byaramusabye yakoze ibyo rurema yadusabye ararira kuryama bikakunanira yaseka inseko y'ukayaharanira utuzina twiza ukatumuhamagara mutima buzima cyangwa se magara yose aba ari ukuri umwana n'ubuzima nawe si uburaga amazina wiswe ukamuha ibyo uzigama inzara ikwica yakura mu kumushakira uko akira ngo hati inzara itazana mucakira akiruka mu bantu batakira ukamuha igishoro utakira agahiga ubuzima nk'abandi bose yakwifuza urugo ukamwubakira uwo ukunda uko wamunganya ikira uriyibagirwa wo ukamwibuka haryama neza ukarara wiruka wiyima byose wo ukamuha ukamuhamagara izina wamwise yakwita bati mubyeyi ukanyurwa rurabo ruranda kandi ruramba ingoma magana rukuzura u Rwanda ntacyo warunganya umwana araryoha asa n'akamarayika nta na kimwe wamunganya muze mwese tumuririmbire asa n'akamarayika nta na kimwe wamunganya muze mwese tumuririmbire Araryoha kera acurwa ku mubiri akongera icyanga ageze ku kiriri ntukamuhaga gusekera ku bibero n'agakiza kose wahoze uruta ngo warataguza nitambuka mpembe muri herabareza atamba bitwenge uko yiga kwivana hari nako yigana kuvuga data na mama muri imana none yigira ibya data ejo bwacyo akigira ibya mama ibyishimo n'ibihembye wibyaye burya ikiriza umwana icyo gihe akwe kibura inka nahe kimusetsa gihahe kiro nk'umwana araryoha n'impamo yose umwana araryoha kera na kiri mu nda umubona mwirage yo nk'urukundo uburere burya bukanahera aho ngaho uko nyina abaye hakimutwite kukaba kubaho kwe kw'ejo hazaza maze wamuraga iminsi igihumbi yo nka neza ari nta mvange uwo muhondo ukaba urukingo n'ubudahangarwa bw'ibihe byose nsekera ndebe nyakugira imana wonse neza uwo ntayoberana ari mu mbaduka ari mu mbamutima ari mu bwenge ari no mu bwema ari igikurira ari igikundira ubundi u Rwanda ruzira umwaga umwana araryoha n'impamo yose umwana araryoha birenze byo da ntagereranywa ibiryo n'ibinyobwa akabuto utera kakera wowe imyaka yashira kakaba umuryango wanganya icyo ako karabo karanda kakazagera aho utamenya nakabanda ukuri ukitabaza watabaruka kakagusigarirana umutamenwa wa ngombwa mu buzima ukwiye kurindwa ntusagarirwe reba umukecuru cyangwa umukambwe muturanye cyangwa ukuri iruhande wigishije nyoko gutera intambwe kera yabayeho umwana nawe reba uru Rwanda dusingiza none rushikamye bikomeye rurarambye kugira ngo dukomeze uwo murage tubyare turere bikwiye dukuze abo twibaruka ejo bazarukorere guhererekanya n'icyo bivuze umwana araryohanya kugira imana kumugira bitera akanyamuneza kumurera n'inshingano mudatanu zihunza burya bari gutana umwana araryoha ni n'ubukire umwanzi w'u Rwanda ntakamugire asa n'akamarayika nta na kimwe wamunganya muze mwese tumuririmbire asa n'akamarayika nta na kimwe wamunganya muze mwese tumuririmbire maze hazi yari inyange imbaraga hindi ivuka impanga na rwirahira ikunda umushumba ni leta imukamira abasizi b'inganzo batanguranwa amazina abana abatutsi batanguranwa udusuka bikoze epfo guhinga urutoto maze iminsi itware nigirirwa munani tumwite kibugura seke twizimbe turariyo nyiri rwanze gushira
mwana ryo hanini ubukire mwanzu rwanda nka kamukire.